mbese mwongiye kwirirwa neza bakurikiye Gino Media TV. Nk'ibisanzwe rero Gino Media TV ntabwo twicaye turi kuzenguruka dushaka amakuru y'abastari batandukanye. Uyu munsi twasuye Gapata rero aha tuye dusanga ari kumwe na Yaka nyuma yuko bashwanye bapfuye ko bapfa bakobwa sinzi nimba bariyunze. Uyu munsi nibyo tugiye kubabaza. Ese Yaka mwariyunze we na Gapata? Oke ngewe twakodeshaga gitimu. Gapata twakodeshaga hamwe. Yazana umukobwa ngamutamiraho nanjye namuzana tukamusangira sinde narinje kumusaba imbabazi n'umuntu ako gusaba imbabazi n'umusaba imbabazi gute uzajya aba akamubwire yaka nuko na siyonze kumenya kari wowe nuko isimba nabakinguriye abanyamakuru bajya nibo bana batumije cyane nibo batumije kugira ngo gusaba imbabazi bigaragare neza icyo nashaka kuvuga niba tubana muri gito nazana umubebe amutamira uri kumva uwo ntabwo wamwifuza ariko we wabigize big deal wabigize mu bya danje urako nazanaga mu baby ntago namubwira gashiri nuri amuhe nakibazo kandi akagu ariko weho narya mu baby wa ukabigira big deal man wewe nuko washatse kubigira kamenyero man wo umva mubwire mba mabwire mwebwe abakurikije Gino Media TV reka mbabwire mvugisha ukuri mbishyira hanze ku byagenze yaka twabanaga muri geto kuva kera kiva Kongo nanjye nari mvuye hanze ukuntu turabana muri geto yaka twasangiye akabisi nagahiye urumva noneho yaka kuko yaramaze kuba umustari kuko ibintu byeze ariko man umva uko twasangiraga kawunga tugasangira ibisi reka maze kuki tutasangira umubebe man ariko wagira ko genewe dusangira umubebe nimukitwaza kuko muri abastari ariko nimukitwaza kuko muri abastari umva nge nkubwira ko kunca mu ijambo nge nazanaga umukobwa nk'abanyeshuri twiganaga nyine baje kusura yaka kuko ari umustari wagafashe nabangiye hanze gato ngasanga yaka yatatse cyane cyanjye ubwo usobanuzwa n'iki kutababaraho waheze ukaza wizibanishwa umukene n'amafaranga ushaka kungura kare ngo twongere dusubirane kuko abaye umusitari ushatse kujya undira n'ibyo uzi kwigura inyama ugasanga umurezi mani yaziriye oya turiki ibintu by'inyama inyama ni ibiryo nanjye nazigura uko nazanaga umubebe ntabwo wamutamiraga si byabayeho rimwe ariko tumye n'amabanga yacu tutashyira hanze ariko byabayeho rimwe nimba ndi kubyumva neza muba muri gupfa umukobwa umwe wowe wizaniwe agashaka nawe kugira ngo abe yaryamana nawe cyangwa byagenze njyewe si rimwe si kabiri nizanaga umukobwa tuzanye uwonzanye wese ngasanga yaka yaje hano umva wa munyamakuru uyu muniga twareraga ku gitanda kimwe yazana umubebe tugahurira ku gitanda kimwe mwese wari ugushaka ngo umutamire wenyine ariko gapata wigize ko nje kugusaba imbabazi mbabarira nsigaye nikodeshereza mfite gito yanjye nzajya ndya inyama niyigiye mbabarira oya njyewe simvuze ngo ntabwo wansaba imbabazi ngo nzikwime cyangwa kuko nanjye araba nzakosereza urumva ariko njyewe ibyo nashaka kuvuga iki noneho imana yitwazaga ngo ntabwo ne kujya nijya ngo yumve ngo aceceke ngo niho byamuteraga irari ibyo ngibyo wowe byakurebaga icyo ujya wishakira abaho oya hari ukuntu nawe wazanira nk'umukobwa mwiza ufite gwedi baba abakobwa mwiganaga mwumva nanjye kwihangana biraniye akanira ubusambo kandi rusambo wala reka ibyiza biravuna wari kujya wishakira ibyaho kareka kuza gufata ibyanya biba byarambabaje ikibazo twari dufite icyumba kimwe twakodesheje ishambure turara ku gitanda kimwe ahubwo iyo waza ku inzu y'ibyumba bibiri iyo ukodesha inzu y'ibyumba bibiri ukajya ufata icyumba cyawe nawe ngafite icyanya nawe wira ngo uzane umubebe umutamire ndi kumva urumva nanjye numvaga mu mutwe biri kumwe nose umva bari kujya ubyihanga mva yaka mva babwiza ukuri bamwe abanyamakuru umwe buriya yaka pe naramukunze turazamura noneho yaka we ajya mu bintu byo muri showbiz cyane njye ndicecekera cyane we kuba umusitari ntabwo ari ikibazo nta kuntu oya musigayemo abasitari mukitwaza ubusitari mugashaka gutwara iby'abandi oya kugusaba imbabazi please nta kuntu watamira umwana turi ku buriri bumwe ngo njye mbyihanganire jamais de la vie wowe witwaje ubusitari ukajya ushaka buri kimwe cyose nzanye utwaruze umva abantu basangira ibyo kujya kunaga basangira umugore urabyumva neza ibyo kuza rero utwara aba wowe umva wowe ko washatse nzazanye umugore wa mutwara njye mujyaho none oya ibyo tukona gwaye ku wanjye ucyumva ko njye narya ku byabaye rimwe ariko byabaye rimwe naho wowe ushaka kubigira akamenyero ngo nabuzanye bose kuko rero noho njyewe umva icyatumaga yaka ashaka abanjye cyane njye wazanaga ibikobwa byiza kumurusha amana bivuze ko ariwo mushinga mwakoragaho gusimburanya abakobwa iwanyu ntabwo ari umushinga nk'uko ubizi abasore noneho njye wabonazanaga bari inzerere bari igifungo kuko uzasabune za gifungo ariko njye nabanizaniye abakobwa beza nka zasabune za duru zihenze ukuntu wowe ugashaka gukurikira ibyiza gusa byanjye wa munyamakuru
kambanze ngusobanurire neza ahubwo wowe wagize amahirwe nari kugufungisha uzi ko yazanaga n'utwana two muri primaire byakurebaga iki byo ngiye hanyuma se wowe yaradukatiraga se kuki waturebagaho ariko buriya iyo nguteza ari ubu n'uburi ngo nyina we ari kugingaburira n'ufata umwana ufite imyaka 15 umwana ufite kenza yiga mu gatanu primaire ubwo siko ari uko nakubabariye ko ari uko ari umuvandimwe iyo ngende nkaguhamagarira aribu muri mu cyumba ubu kiri hano ari kugenyisa ari kugigemurira ari kugimfungisha ariko rero wiza kuza ngo kuko abamusitani gutangira ngo nyihereshwe amafaranga ariko wewe ngo urinzo wawe cyangwa utangire iyo nshaka nari kugufungisha reba kujya gutereta umwana wo mu wa kane primaire nangwa mu wa gatanu umwana utaragera na senior 6 koko ukagenda ukamuraza muri geto kandi wa muhungu naje kugusura urumfuti yanjye ariko gabanya viole uzakubitana na ribu birakureba ni inama nkugiriye my name is urabuzwa urabuzwa n'iki ko amaze gushaka umugore se ko oya urabuzwa n'iki abakurikiye Juno Media TV rero uyu munsi narone turacyakomeje n'inkuru yajyakana gapata aho rubanza rwawe rwabaye ingora bahizi kabisa natwe ubwacu mwandika muri comment se mwe murabona byagenda gute kugira ngo bano bagabo tubashe kubunga bose turabona haje umutanga buhamya rero uyu se aje gukora iki hano kujyanwe na yakaga oya njewe uyu nguye yaramuvandimwe kwaduturanye mu gipango avuga atabereye uko byagenze avuga se njye na yaka twaga turi kumakanya ninde ko nagushwanisha abantu amahane yatugaga kurinda avuga uko byagenze atabereye njye gapata ndahaka nawe abivuga rwose uko byagenze ese wowe umva ko umubiri utaryamye yaka mwana nawe iyo wakoraga turatunanitse sibyo nina oya urabizi biriya bintu biraryoshye kandi ni danje si byose kuza udasomye kuri byeri ndi kuyinywa si byo ntabwo byakubabaza ibaze turyamanye noneho rero wambwira subiza ndabyumva nyine ibyo ngibyo bibaho ariko njyewe nuko nizaniraga buri kimwe cyose nyine cyane cyane nk'umukobwa nizanira urabije nizaniraga umukobwa ufite amabono gare n'adateye neza ariko yagura njyewe noneho umukobwa nazanaga njye umukobwa nazanaga rata mubwiye mana ni wa mukobwa ufite inzobe kujya nawe asaka yagukupira amashanyarazi utake kujya kuvuga ngo yakumwa amashanyarazi yagiye noneho yakabura nk'icyo kizongera nizaniye yagashaka kubigira ibintu bya big bya tatu ntako izo kiya gato nkasanga yatatse cyane cyane ibyo byarambabazaga cyane niyo mpamvu uyu mutipe yumvaga buri niwaza kudukiza buri nimugoroba uyu mutipe ntibazaga kudukiza buri nimugoroba kubwira abanyamakuru ukuntu byagenze ni nazamuraga ndabyumva kuba nazanaga ibintu wenda kakabishaka byabaga ari ikibazo ariko se ninazanaga amahane hano bibwira itangazamakuru bakurikiye Juno Media babibone neza yakamwana se ngiye murenganye munyamakuru yakamwana sinamurenganya biriya bintu ni uburyohe ese ukurikije uko ubibona bano bagabo koko bakwiye gushwana bapfuye umukobwa cyangwa buri wese yakwigira uwe ko nk'uko bafashe inzira zitandukanye wowe urabivugaho iki none si Imana yakuremeje ijuru n'isi ntabwo yaremye imaze kureme karema umuntu ikamuremera umufasha adamu sibyo ikamuremera eva kubera yari izi gahunda n'uburyo wenda muri iki kinyarwanda cy'ubu n'ubutwowe sibyo urabyemera none se yakamwana yari kuryama wowe ukarara uri muri kwe natse nahi wakatuza se icyo ashaka kuvuga wenda ibyo ashaka kuvuga wenda kuba nakigisha bugufi wenda yakatwajya tugasubirasimbyanze ariko rero njyewe nagira ngo mbwe n'abandi bose abasitari tubana mu gipangu abenshi na benshi cyangwa abasitari ko umuntu we yamaze kuba umusitari aba yumva yagitwawe utarazamukara kandi mu bantu akenshi nari tuza kujya itangazamakuru itaririnzi ariko yaka niwe waba uguzwi byaba serivisi riri yavuga bikumvikana mu itangazamakuru ngiye ibyo navuga gasa byumvikana gusa yaka kuba yaza twiyunga nk'uko yafashe umwanya akabitekerezaho kugaruka kuza kundiba ntange bazafata umwanya maze mbitekerezo gusa agize ikibazo sinabura kutamutabara ariko kugira ngo njye gusana nawe nyine kuva rero ubu yashaka umugore yaka sindajya kureba mu rugo rwego ndiyo kwameza kubera ko icyo kibazo twagiranye wenda iyi ntambwe atenda yumva wenda niy'ubugabo wenda amaze no gukora mu mutwe noneho munyamakuru wenda tuvugise ukuri uyu mugabo wowe yakamwana yize ni umwana urabizi yakamwana ararenze ni umusitari arakurenze sibyo uracyari hasi ariko buriya nawe wazamurenga 10 wowe ugenda gake abanze irira abana ntabwo kuki umuza kurya abana abana ni abaryenge simbimbamujije
gusa yamaze no gushaka umugore ahubwo we ni kuba yibutse ko twagize gapata rero nkuko musanga mubizi ndabona urubanza gerwananiye kabisa abadukurikiye bakurikije Juno Media TV namwe ni mu gihe cyo mutubwira kuri aba bagabo bakomeje gushwana ise mwebwe murabona ko kufite ikosa arinde ukwiye kuba bari undi ninde yaka aragarutse rero reka dukomeze ese yaka urumva koko wari ukwiye kuba wababarirwa ibintu wakoze ese gapata wowe uramubabarira gapata ngewe na kina subanura imbere y'abanyarwanda niba tubana muri geto turara ku gitanda kimwe ukazana umwana ntabwo wamutamira ngiye ndi kumviriza gusa arega umubiri n'umubiri mw'abantu so ni ukuvuga ngo icyana akoze nta n'ukitabaho niba wenda yarazanye umwana yasohoka agiye kwihagarika agasanga namutamiye agasanga wenda muri hejuru rwose twararaga kuri bumwe basore rero mubana muri geto nshuti yanjye niba umuntu azanye umwana mumusangire niko bivuze njye ndabivuze niba tubana muri geto turi abasore babiri ukazana umwana tugomba kumutamira oya yaka njyewe nk'uko abyivugiye yashatse umugore ntiyambwira n'aho atuye niba nawe ubyemeye noneho uzandangiraho umugore wawe ari naho mutuye nane nzabanze nze noneho nanjye nimara kumva nk'uko wumvaga ku banjye nane tubone kwiyunga kuko rwose njyewe rwose ushaka ngo nkurangire keza se cyane niwe se ubivuze njye se kucyumva kucyumvaga ku banjye se njyewe arega bariya bari amabibi twe twakoze ubukwe wabonye ubukwe twakoze nase kera ntabwo papa wawe yumvaga ku mugore wawe nanjye uzareke numve ku wawe kugira ngo twongere twiyunge noneho gushatse kuvuga yuko biryoha bisangiwe cyane nk'uko nanjye basa wabyaga ku byanjye ngomba kubanza kurya no kurya kugira ngo twongere twiyunge ndetse ko nazanaga umukobwa ntabwo wamuryagaho rimwe byonyine nk'uko mubyumva rero urubanza rubuze gica kabisa gapata nawe ngashaka kubanza kumva ku mugore wawe akakugira ngo babashe kwiyunga ese gapata witeguye kumubabarira ari uko abanje kumva umugore we cyangwa uramubabarira hanyuma ibintu muzaba ugashaka bya bintu ngo kimwe kuri kimwe nawe ushaka gutamira kuwa cyane rwose bitabaye ibyo ngibyo yaka sinshaka kukubona iwanjye nawe ifite amahoro sinshaka kukubona iwanjye mu gihe cyose utandangiye aho utuye nze ngusore na madamu kandi nimara kugusoranya na madamu nkasanga wowe na madamu muri kumwe uzagenda nanjye dusigare icyo nashaka kuvuga rero ni inyigisho nashaka gutanga hano inyigisho mwese murabizi turi mu kiganiro interview ariko umuntu narongora umugore wawe nubwo afuwe ngo ugende umutemye ahubwo nawe uzatekinike urongore uwe bisobanuye ni ibintu byumvikana nabyo vuga ngo urafuwa ngo uritse umuntu ngo urate umuntu ngo yakurongoreye umugore tekinika ahubwo nawe urongore uwe bivuze ko gapata umuhaye uburenganzira bwo kuza kurongora umugore wawe namuha nta kibazo rwose gapata umuntu nanjye narongoye numfata ntuzanyice nk'uko urangije nanjye naragufata agasimbi nabyihanganira nawe nusange iwawe ntuzanzire ute ntuzapfa ibintu byo kuvuga ngo umugore wanjye so please wa munyamakuru ibintu byo kuvuga ngo ngiye kwiyahura ngo barandongoreye umugore ngo ngiye kwica umugore wanjye ngo bamurongoye niba nakurongoreye umugore tekinika nawe urongore iwanjye naguhaguhe nakwima kwime sasifuje mapere gasore pasuke simbikango subscribe comment and share kuri Juno Media TV yakamvira ahangaha rero ugende mu gihe cyose utambwiye ko urangije umugore wawe ahantu atuye sinshaka kukubona iwanjye mbabari ugiye nuvira gusa nanjye nimara ntabwo nakwere ku mugore wawe umva njye nimara kuza ku mugore wawe mwerekano umugore wanjye wereka bitabaye ibyo ngibyo ntuzagarukire iwanjye kuko njye ntabwo nakomeza kubyihangana ndagereye genda ari kimwe kimwe ntukajye iwanjye.